tariki 31 z'ukwa cumi 1517 kugeza tariki 31 z'ukwa cumi 2021, imyaka 504 irashize umugorozi Martin Luther amanitse amahame 95 kuri kiliziya ya Wittenberg mu Budage. None se ubuprotestani bwararangiye? Ubuprotestani ntibwarangiye. Mwambara intwaro zose z'Imana. Data wa twese uri mu ijuru, Mana yacu kandi mwami wacu, izina ryawe ryiza, izina ryera cyane rihabwa icyubahiro. Wakoze cyane kubana natwe mu masaha atari makeya amaze gutambuka muri aya masengesho. Wakoze cyane guhagarika ibyigisho bitari bimwe n'abana bawe bagiye babitambutsa. Wakoze cyane gufasha abavandimwe bari hirya no hino mu isi bakurikiye iyi gahunda. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Ndagusaba nkwinginga cyane kugira ngo ubwo ukomeje kurwana kandi ukanesha kuko utajya utsindwa namba, ukomeze guhagarikira gahunda zose zigiye gukurikira. Mwene data rukundo ugiye gutambuka, umwuzuze Mwuka Wera kugira ngo amuyobore, kandi abagiye gukurikira twese utwuzuze Mwuka Wera kugira ngo tubashe kwita ku nyigisho tugiye guhabwa. Kubwa Mwuka Wera utubashishe kugendera muri zo, kandi mu gihe twiga utubashishe gusuzuma imibereho yacu ko ihamanya n'iki ijambo ryawe ridusaba, bityo duhinduke kandi twihane tubashe kwitegura ubwami bw'Imana. Buri muntu wese ufite gahunda muri iki gikorwa ukomeze kumuyobora kandi umuhamagara amazima, ukomeze kutugwanirira, utegura imitego yose y'umwanzi. Satani yakoze ibishoboka byose ngo arwanye iyi gahunda. Mushimire ko akomeje kutubera amaso, ngaho komeza kuduhagarikira kugeza ku musozo w'aya materaniro, kandi bye kwa guterana gusa ahubwo bize gusoza duhaye imbaraga ikomeye ya Mwuka Wera itubashira gushika mu bihe bikomeye nk'ibi turimo, ndetse by'umwihariko mu bihe bidasanzwe biri imbere yacu. Rwose ndakwinginze cyane kugira ngo utuvomerere, kandi ibindi byacu bye kuza gusoza birimo ubusa, ahubwo bize kuba byuzuye umugisha wawe. Bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Ariwe mwene data rukundo. Yasashimwe cyane. Bari kunyumva neza? Yes, murakoze cyane. Reka dushimire Imana cyane ko ikomeje kubana natwe, nubwo Satani aba yarwanije cyane, ariko ntabwo ari umuneshi mu by'ukuri. Ntabwo ari umuneshi, kandi gahunda yacu iraza gusoza amahoro. Bavandimwe, ndagira ngo ubwo dukomeje n'iyi gahunda ya sora, cyangwa se inkingi eshanu ubuprotestanti bwubakiyeho, hari ikintu nshaka ko tuzirikana cyane. Hari amagambo ari mu gitabo ubutumwa ku basore paji ya 63, aho bavuze amagambo akomeye ngo abantu bahitamo gupfa aho kugira ngo bakore igikorwa kimwe gusa kidatunganye, abo ngabo nibo bonyine bazasangwa ari ndahemuka. Mu ntambara ikomeyeho paji ya 99 bavuze andi magambo, baravuga ngo uwifuza kubwira ijambo rya Kristo abatuye isi bose agomba guhora yiteguye gupfa. Ntabwo ari uko turi kwihamagarira urupfu, ahubwo iteka ryose igihe wiyemeje kugendera mu nzira z'Uwiteka, ibyo ngibyo uzabyisangamo nta kabuza. Yego, rero ndagira ngo n'ubundi nk'uko twakomeje
kubibona kuva kare, duhereye kuri Bernard watangiye avuga kuri sora ya mbere ya sola scriptura. Ngira ngo imibereho abakurambere bacu banyuzemo cyangwa se abagaruzi cyangwa se abaprotestanti batubandirije, n'ubundi nuko iryo hame ryo gupfa niryo banyuzemo cyane, aho kugira ngo tugambanire ukuri cyangwa se tunyure mu nzira cyangwa se dukore igikorwa kimwe kidatunganye. Ibizima nuko twava mu mubiri ariko ntitugambanire ukuri kw'Imana. Rero iteka ryose iyo umuntu ashatse kugendera mu nzira z'Uwiteka, byanze bikunze agomba guhura n'iki kintu. Niyo mpamvu abari muri Kristo Yesu bose bagomba kurengana. Rero tugiye kwigira hamwe iri hame rya gatanu, ari ryo riza gusoza andi yose twize kare. Reka nze mbahe screen kugira ngo ndakeka muri kuyibona. Okay, tugiye kwigira iri hame rya gatanu rivuga ngo soli deo gloria, cyangwa se icyubahiro n'icy'Imana yonyine. Mu Cyongereza ni glory to God alone, cyangwa se mu Gifaransa gloire à Dieu seul. No kuvuga ngo n'ubundi aba protestanti bose batubanjirije icyo baharaniraga cyari icyubahiro cy'Imana. Uko bagiye bakurikirana bavuga kuri iyi sora uko ari bane bose, n'ubundi ikintu cyose baharaniraga tubona yuko cyari icyubahiro cy'Imana. Muri iyi si rero y'uyu munsi yononekaye cyane, tugiye kureba ukuntu icyubahiro cy'Imana kirimo gikorwa kirimo gikandagirwa cyane, uburyo Imana iri gukorwa mu jisho, aho Imana igomba gusingizwa nk'umuremyi waremye ijuru n'isi n'ibirimo byose, ariko noneho abantu aho kuramya iyo ngiyo bahindukira noneho bakaramya ibyaremwe. Ngira ngo dutangiriye kuri somo dusanga mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 4, niho turi buze kubona neza uburyo abamarayika bo mu ijuru, ibizima 4 n'abakuru 24 uko baha yicaye ku ntebe icyubahiro. Ariko tugasanga yuko impamvu ayiha icyubahiro nta yindi ari uko yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose. Ariko tugiye kuza gutangazwa n'ukuntu noneho abantu aho kuramya iyo ngiyo bahindukira no bakaramya ibyo byaremwe cyangwa se ibyo Imana yaremye. Iyo tugiye hano mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 4, turaza kuhasanga umutwe uvuga ngo Yohana yerekwa intebe y'ubwami. Ariko ntabwo turi buze gusoma iyi mirongo yose, ahubwo turatangira ku murongo wa 8. Yohana yerekwa iyi ntebe y'ubwami, yeretswe uyicayeho, yerekwa ibizima 4 byari biyikikije, yerekwa intebe 24 zari ziriho abakuru 24, yerekwa inyanja y'ibirahure yari iri imbere y'iyo ntebe. Ariko nanone yerekwa arongera yumva amajwi yo guhinda kw'inkuba n'urusaku rwinshi. Ariko icyo nshaka nuko tuza gutinda ku murongo wa 8 kugeza 11. Nuko ngo ibi bizima 4 iyo bihimbaza cyangwa se biramya iyicaye kuri iyo ntebe, abakuru 24 nabo bakura nk'amakamba yabo bagahimbaza iyicaye kuri iyo ntebe. Ku murongo wa 8 baravuze ngo ibyo bizima uko ari 4 byari bifite amababa 6 byuzuye amaso n'impande zose no mu nda, ntibiruka ku manywa na nijoro, ahubwo bihora bivuga biti uwera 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 niwe mwami Imana ishobora byose, niyo yahozeho kandi iriho kandi izahoraho. 9 bakavuga ngo iyo ibyo bizima bihaye yicara kuri ya ntebe ihoraho iteka ryose icyubahiro no guhimbazwa n'ishimwe, bakuru 24 bikubita imbere y'iyo ntebe, bikubita imbere yicara kuri iyo ntebe, bakaramya ihoraho iteka ryose, bakajugunya amakamba yabo imbere yayo bavuga bati, dutinde kuri murongo wa 11, bavuga bati mwami wacu Mana yacu ukwiriye guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko. None tugiye kuri B y'iyi 11, kuko none bagiye gutanga impamvu ituma baramya iyicara kuri iyo ntebe, kuko ariyo waremye byose, igituma biriho kandi cyatumye biremwa nuko wabishatse. Amen. Iri somo ni ryiza cyane. Iyo ibizima 4 biramije iyicara kuri ya ntebe, bakuru 24 nabo bakubita amakamba yabo hasi, hanyuma bakaramya ihoraho yicara kuri iyo ntebe. Ariko impamvu nyamukuru nta yindi ni yuko ariyo yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose kandi cyatumye biriho nuko yabishatse.
tubigereranyije n'ibyahishuwe 14 umurongo wa 9 kugeza 11 tuhasanga ubutumwa bwa marayika wa gatatu butuburira kutaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ubutumwa bubwira abari mu isi yose ko umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, uwo nguwo ari buzanywa ku nzoga y'umujinya w'Imana yiteguye mu gacuma k'umujinya wayo idafungwemo amazi na make, kandi akazabazwa n'umuriro n'amazuba. No kuvuga ngo iki gikorwa tugiye kureba inyuma, turi buze kureba uko isi ubwayo noneho yahindukiye kuramya ibyaremwe aho kugira ngo ihereze icyubahiro umuremyi, noneho cyahindukiriye, noneho bahindukiye kuramya ibyaremwe, ari byo bizajyanisha no kuramya inyamaswa cyangwa se n'igishushanyo cyayo. Reka hano Imana ubwayo niyo yidekararira neza yuko muri Yesaya 42 umurongo wa 8 iravuga ngo ndi Uwiteka nibyo zina ryanjye, icyubahiro cyanjye sinzagiha undi, n'ishimwe ryanjye sinzariho ibishushanyo bibajwe. Oya rwose kuri umurongo ukurikiraho akavuga ngo ku bwanjye nzabyikora, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzagiha undi. Imana niyo yidekaraye ubwayo ko icyubahiro ni icyayo, ntabwo izagiha undi, ntizagiha ibishushanyo bibajwe cyangwa se n'ibindi ibyo ari byo byose, ahubwo ni icyayo, niyo ibyivugira. Nubwo itabivuga, twebwe nk'abantu twaremwe nayo tugomba kuyiha icyubahiro, kuko n'ubundi tumaze kubona yuko icyatumye biriho, icyatumye bibaho byose, nanjye ndimo nawe urimo, ni uko yabishatse. Niyo mpamvu rero mu rwa mbere rwa Timoteyo 6:6 havuga ngo icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyijwe no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere gituma dushobora kuramya Imana mu buryo bwa nyabwo ni uko tugomba kuba dufite imitima inyuzwe. Ariko nanone mu rwa kabiri rwa Timoteyo 3:12 akavuga ngo icyakora koko abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa, ngo umusaruro ugomba kubivamo. Niyo mpamvu natangije mvuga ngo uwifuza kubwira ijambo rya Kristo abatuye isi bose azarenganywa. Ibyo ni ihame tugomba gucamo, nta hantu twari bwongera. Reka turebe mu mateka gato, turebe umugorozi bita Nehemiya. Mu gihe cya Nehemiya abayuda bari bararahiye ko bazagendera mu mategeko y'Uwiteka, barahiye ko bazagendera mu mategeko y'Uwiteka, ndetse babirahira yuko rwose amategeko n'amateka yose Uwiteka yandikishije batagomba kubica ku ruhande. Ariko ubwo Nehemiya yari asuye mu Buperesi, habayeho icyuho. Noneho mu kugira ngo bazibe icyo cyuho, uwari umutambyi mukuru Eliyashibu yakoze ibara cyangwa se akora ibyangwa n'Uwiteka, akora ibintu bitigeze bikorwa mu Bisirayeli, ari byo muri kubona ahangaha imbere yanyu kuri screen. Ikintu cya mbere yakoze gitangaje cyane nuko yunze ubumwe n'abasenga ibigirwamana. Icya kabiri, yanduje uyu mutambyi mukuru w'urusengero, yanduje urusengero rw'Imana acumbikiramo Tobiya. Uyu Tobiya muramuzi hamwe na bagenzi be basa n'Barati n'abandi, bari abanzi b'Abisirayeli mu buryo bukomeye. Amaze kubacumbikiramo, noneho ikintu yakoze gikomeye cyane ni uko yacumbikiye uyu Tobiya, amucumbikira mu cyumba cyabikwagamo ibyera by'iwe, cyabikwagamo amaturo n'icyacumi, ku buryo byageze aho ngaho n'abazanaga icyacumi mu rusengero. Muzasome iki gice cy'ubugorozi cya 52 mu gitabo cy'abahanuzi n'abami. Baravuze ngo abazanaga icyacumi mu rusengero bose bagize kwinuba, bararakara cyane ku buryo ngo bakizanaga bagononwa kugeza igihe Nehemiya agarutse akongera agasubiza ibintu ku murongo. Ibi bintu nimba ndi kubivuga mubihuze n'iminsi twicaye muri uyu munsi, kuko ubu ngubu tugiye guhuza ibintu gusa, kubera yuko ibyo ndi buze kwigisha ahangaha ni ibintu biriho uyu munsi. Ndajya ntanga na facts zifatika zigaragaza uko ibintu byahozeho, ariko nuko uyu munsi ariko ibintu biri gusohora. Icya gatatu bakoze nuko bihandagaje bakazirura isabato. Iyo usomye muri Nehemiya uyu murongo wa 13 umurongo wa 18 bavuze ko ngo baziruye isabato bituma Uwiteka yongera kuzana ibyago ku murwa. Muze gusoma uyu murongo neza. Amagambo nshaka gusoma hano ari mu ibara ry'umutuku, baravuze ngo habayeho bamwe mu Bisirayeli batashoboraga kwemezwa gutatira ihame bemeraga. Niko n'uyu munsi bimeze. Nyamara abandi bararyishe ndetse bifatanya n'abapagani mu muhati wabo wo gutsinda umubare muto w'abari bamaramaje. Benshi barihandagaje bica isabato. Ese uyu munsi isabato yaba iri kwicwa? Akenshi nuko dukunze kureba cyane kuba tuzengurutse, tukareba amatorero atuzengurutse, ariko reka duhere iwacu muri Eglise Adventiste y'iwacu. Ese uyu munsi isabato yaraziruwe mu buryo bukomeye? Ese iki kintu cya kabiri cyo kwanduza urusengero hagacumbikirwamo Tobiya, ese uyu munsi haba hari ibimeze nkabyo? Ese kunga umwe n'abasenga ibigirwamana uyu munsi birahari?
nawe uze kwisubiza iki kibazo ukurikije n'ahantu uri. Noneho hano hepfo baravuze ngo uko kwifatanya n'abanyamahanga kwateraga urujijo rukomeye muri Isirayeli, kuko bamwe mu bifatanyaga nabo bari abantu bo mu myanya yo hejuru, abagorozi rubanda rwashakiragaho inama ndetse rukabafatiraho icyitegererezo cyiza. Hano bagaragaje yuko abayobozi ubwabo, rubanda cyangwa se bo mu nzego zo hejuru, abo rubanda rwafatiragaho ibyitegererezo, nibo bakoze ayo mabara yose, hanyuma Isirayeli igirwaho n'igitutsi gutyo. Ahangaha rero hano mu bahanuzi n'abami kuri iyi paji ya 675, abafite soft mwareba kuri iyo paji muri kureba kuri screen, bavuze ikintu gikomeye cyane, baranga mu murimo w'ubugorozi ugomba gukorwa uyu munsi hakenewe abagabo nka Ezra na Nehemiya. Kubera iki hakenewe Ezra na Nehemiya? Nehemiya hariya bira tumaze kureba, amaze kugaruka avuye mu Buperesi, yaraje asanga ibyo bintu byose byabereye mu nzu y'Imana, arangije afata Tobiya aramusora mu rusengero, n'ibintu byose yari yinjiye muri icyo cyumba cyabikwagamo ibyera by'Uwiteka byose arabijugunya, ubundi arongera ageza urusengero, gahunda zisubiraho nk'uko byari bisanzwe. Niyo mpamvu umurimo w'ubugorozi ugomba gukorwa uyu munsi, hagomba abagabo nka Ezra ndetse na Nehemiya batazigera boroshya icyaha cyangwa ngo bagisigirize, nta gusubira inyuma mu kurwanira icyubahiro cy'Imana. Abafite umutwaro wo gukora uyu murimo ntabwo bazagira amahoro mu gihe ibibi biriho bikorwa, nta nubwo bazatwikira ikibi bagitwikirije umwenda w'urukundo rudafashije. Abavandimwe banjye babanjije bagiye bavuga kuri uru rukundo rudafashije, aho abantu baba ngo twigishe urukundo gusa, twigishe Kristo gusa n'ibindi, ariko ngo ntabwo bashobora gutwikiriza ikibi cyangwa se umwenda w'urukundo rudafashije. Bazibuka ko Imana idatinya abantu kandi ko guhana bake bishobora kuba imbabazi kuri benshi. Bazibuka kandi ko umuntu ucyaha ikibi ari we mwuka wa Kristo uzagaragariramo. None twebwe uyu munsi iki kibazo kibaje hanga ngo kenshi dukunze kubyitwaramo gute iyo duhamagariwe umurimo w'ubugorozi, kandi bigira ingaruka ku bandi gute? Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 20 ku murongo wa 8 cyangwa se igice cya 20 cyose hari umutwe uvuga ngo amategeko y'intambara. Hari amategeko yarebaga intambara cyangwa se abantu babaga bagiye ku rugamba, hari amategeko babaga bafite. Aha baravuze ngo kandi abatware bongera babaza abantu bati, ninde uri hano utinya agacogora umutima, nagenda asubira imuhira imitima ya bene se wabo igiye gukuka umutima nk'uwo. Uyu munsi abantu bose bafite ubwoba ntabwo bagomba kugaragara muri uru rugamba, ntabwo bagomba kugaragara mu bantu twaze twiga cyangwa se turakomeza tunareba ku gutwara intwaro zose z'Imana. Uyu muntu ntabwo ashobora gufata intwaro y'Imana niba koko agifite ubwoba, adashobora guhamya ibyo yizera ubwe ku giti cye, atarebeye ku wundi muntu uwo ari we wese. Niyo mpamvu bavuze ngo abatware nibongera baza abantu bati, ninde uri hano utinya agacogora umutima, nagende asubire imuhira imitima ya bene se ye gukuka nk'uwe. Tugiye kwibanda cyane rero ko noneho ku butumwa bwa marayika wa mbere tubona mu byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 7. Ubutumwa bwa marayika wa mbere muzi ko butubwira ngo nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Aha baravuze ngo muri Bible Commentary volume ya 4 page 1144 baravuze ngo muri iki gihe cy'ubuhakanyi bwabaye gikwira mu isi, ari cyo gihe twibereyemo rwose, Imana ihamagara intumwa zayo gutangaza amategeko yayo mu mwuka n'imbaraga bya Eliya. Hayo hano mubatiza mu gutegurira abantu kuza kwa Kristo kwa mbere yerekeje intekerezo z'abantu ku mategeko 10. Niko natwe tugomba gutanga ntazwi byo gushidikanya na rike ubutumwa bugira buti, nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Nibuke ko turi kwiga icyubahiro cy'Imana, Soli Deo Gloria cyangwa se Glory to God alone, Gloire à Dieu seul. Niyo mpamvu ubutumwa buturarikira kubaha Imana umuremyi, nkuko twabonye yuko impamvu tugomba kumwubaha nuko ari we waremye isi n'ijuru n'ibirimo byose, kandi icyatumye biremwa nuko yabishatse. Mu gitabo cy'Abadiventiste munsi wa karindwi bizera, ni mu gitabo kiri soft kuri page 144, nicyo tugiye kwibanda dusobanura ubu butumwa. Baravuze ngo ubutumwa buhamagara isi yose kwihana, burahamagara buri wese kubaha cyangwa se kuramya Imana no kuyihimbaza cyangwa kuyiha icyubahiro. Icyo nicyo twaremewe, kandi dushobora guha Imana icyubahiro cyangwa kuyihimbaza binyuze mu magambo tuvuga n'ibikorwa byacu. Ibyo ari byo byubahisha data, nuko mwera imbuto nyinshi. Yohana ahanura ko itsinda rigomba kwiteguza isizgaruka kwa Kristo rizibanda ku nyigisho ya Bibiliya yo guhimbaza Imana, bitandukanye n'ibyo mu gihe cya kera. Rizerekana iby'umuhamagaro w'isezerano rishya ku mibereho itunganye y'ubuzima bwacu. Mwite kuri aya magambo: imibiri yacu ni insengero z'umwuka wera.
nta burenganzira dufite bwo kwikoreshereza uko dushatse intege zacu, imibiri yacu, intekerezo zacu, kuko Imana yabicunguje amaraso i Karuvari. Kuki ibi ngibi bigarutse? Ni uko imibiri yandujwe cyangwa se ifite ikibazo, nk'uko twabyize n'umuvandimwe ari mu gitondo. Iyi mibiri ntabwo ishobora guhimbaza Imana, ntabwo ishobora kuyiha icyubahiro. Niyo mpamvu imibiri yacu igomba kuba isukuye, cyangwa se ari urusengero ruzima Mwuka Wera abasha guturamo. Ibintu byose tubasha kwinjiza mu mibiri, cyangwa se propaganda ziriho muri iyi minsi zose zigendeye kugira ngo zangize imibiri y'abantu, ntabwo umuntu uzubahisha Imana agomba kuba afite ikibazo mu mubiri we. Ibi ngibi tugomba kubyumva neza. Rero kuba iyi saha y'urubanza, isomo riravuga ngo kuko igihe cy'urubanza kigeze. None kuba isaha y'urubanza isohoye, bituma uyu muhamagaro uba uwikubagaho kandi uhamagarira abantu kwihana. Ikubagaho cyangwa se emergency. Ni ukuvuga ngo niba ari umuhamagaro wikubagaho, reka dufate urugero rutoya. Wenda tuvuge uba uri Ozaranturu, cyangwa se uri hafi y'inzu yawe, inzu yawe irahiye. Ni igitekerezo abantu bakundaga gutanga. Harimo umwana ugumishe ko inzu yawe ihiye. Nubwo ibirimi byaba byageze ku muryango w'inzu, uzihutira cyane kugira ngo ujye gutabara uriya mwana uri gushya. Ariko reka tubirebe, ubu urugo rwacu ruri gushya, cyangwa se isi yacu irimo irashya kandi iratwikwa na Satani. Bite n'urukundo dukunda abo Kristo yapfiriye, bite n'umuhamagaro wacu wo kuba abarinzi. Ubutumwa baratubwira ngo n'ubwikubagaho, ni emergency. Hano hepfo baravuze ngo ubutumwa burahamagarira abantu bose kuramya Umuremyi. Twite kuri amagambo y'umutuku kuko niyo ashingiye icyigisho cyacu cyose. Uyu muhamagaro mvajuru ugomba cyane, nyine yarwanyije cyane, ariko reka twongere twishishe bugufi dusenge. Turagushimye cyane Data mwiza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Satani yarwanyije cyane uyu murimo, ariko tuzi neza ko ari wowe uhagarikiye kwizera. Tuzi neza yuko uri kumwe natwe, kandi komeza uduhagarikire, uturinde indikiro yose, mu izina rya Yesu, amen. Screen twese turi kuyibona noneho. Yego, twari tugeze twavugaga kuri ko kuba isaha y'urubanza isohoye, ubutumwa cyangwa se uyu muhamagaro urahinduka uyikubagaho. Ahangaha bavuze amagambo akomeye cyane, baravuga ngo ubu butumwa burahamagarira abantu bose kuramya Umuremyi. Uyu ugomba kuba umuhamagaro mvajuru, cyangwa se ni umuhamagaro mvajuru ugomba kumvikana nk'usenya itegeko ryo kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, kuko tubisanga byashiwe 13:40 turi kubona. Ni umuhamagaro uduhamagarira gusenya itegeko ryo kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Niyo mpamvu ubu butumwa bugomba kubwikubagaho, kubera yuko muri iyi minsi ikintu kiriho n'ubundi ni igishushanyo cy'inyamaswa, ariko gishyira nanone ku kuramya inyamaswa ubwayo. Barakomeje muri gitabo baravuga ngo bidatinze buri wese azaba agomba guhitamo hagati yo kuramya kuzima no kuramya gupfuye, hagati yo kuramya Imana binyuze mu nzira zayo, cyangwa se gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera, ari byo abavandimwe bahoze bavugaho cyane, cyangwa se abandi bagahitamo kuramya Imana binyuze mu nzira zabo bwite, arizo zo gutsindishirizwa n'imirimo. Ibi ngibi twabibonye bihagije ku muvandimwe Antoine yabyigishije. Baravuze ngo muri iki gitabo n'ubundi hari amagambo bavuze, baravuga ngo marayika wa mbere aburira abantu, cyangwa se atubwira guhereza Imana Umuremyi icyubahiro. Marayika wa kabiri akatubwira gusohoka muri Babuloni, ariko wa gatatu yihanangiriza abantu kutaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Iyo abirengagiza ubutumwa bwo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera bazarama. Byanga bikunze rero, umuntu wese udafite icyo azi kuri ubutumwa bwo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera agomba kuramya inyamaswa. Ntabwo igihe kiragera kugira ngo umuntu yumve yuko ubwo butumwa atagomba kubumenya, ahubwo iki cyari igihe, cyangwa se karagahe Imana iduhe kugira ngo twisuzume twumve ko ubutumwa dufite icyo tubuza bwakorewe mu mibereho yacu. Niyo mpamvu amatsinda abiri azaba ashingiye ku kuramya bivuye ku gutsindishizwa n'umuntu bwo kwizera, cyangwa se bivuye ku gutsindishizwa n'imirimo, nk'uko byagendekeye igitambo cya Kayini. Rero ubu butumwa buyobora abantu kukuramya Umuremyi. Ibyo bivuga ku kubaha urwibutso rw'irema.
umunsi wa karindwi cyangwa se isabato y'Uwiteka iyo yashyizeho mu irema kandi ikayihamya mu mategeko 10. Niyo mpamvu ubutumwa bwa marayika wa mbere burarikira abantu kugira kuramya k'ukuri berekana Kristo mu isi ari we muremyi n'umwami w'isabato ivugwa muri Bibiliya. Icyo ni ikimenyetso cy'irema, ikimenyetso kirengagijwe na benshi bo mu irema, bo mu biremwa byayo. Murumva yuko ubu ni ubutumwa buri buze kutujyanisha cyane ku itegeko rya 4. Nubwo twabonye yuko Eliya cyangwa se Yohana berekezaga abantu cyane ku mategeko 10, ariko turi buze gusanga yuko kuramya k'ukuri kuraza kutwerekeza cyane ku itegeko rya 4 ryirengagijwe n'abantu benshi. Bakomeje batubwira ngo ubutumwa bw'urukundo bwerekeza abantu ku Mana bwatangiye mu gihe cy'amateka bw'inyigisho y'ihindagurika ry'ibinyabuzima cyangwa se evolution, yari imaze gutezwa ingufu no gutangazwa n'igitabo cyitwa inkomoko y'ibinyabuzima cyanditswe n'uyu Charles Darwin. Gutangazwa k'ubutumwa bwa marayika wa mbere kubumbatiye ingingo zisenya iyo nyigisho. Bityo rero uyu muhamagaro usubiza icyubahiro itegeko ryera ry'Imana ryaribaswe n'umunyabugome nk'uko tubona mu gitabo cy'Abatesalonike igice cya 2 muri icyo gitabo. Niyo mpamvu aya magambo ari umutuku nayo tuyazirikane cyane. Baravuga ngo Imana ishobora kubahwa gusa ari uko hongeye kubaho kuramya k'ukuri, kandi abizera bakabaho ubuzima bujyanye n'amahame agenga ubwami bw'Imana. Twongere tuzirikane iby'Imana yari yahamije mu cyumweru cy'irema, uko yagiye irema ku munsi wa mbere ikabona ni byiza, uwa kabiri ikabona ni byiza, umunsi wa gatandatu ikarema umuntu, uwa karindwi ikaruhuka. Hanyuma yarangiza n'umuntu yari imaze kurema ikamuha n'imibereho agomba kubaho n'uburyo agomba gutungwa n'ibimera. Iyi gahunda igomba kongera igasubizwaho neza nk'uko ari muri Edeni. Mu gitabo cya Siri cyangwa se Canson Diet baravuze ngo the vegan lifestyle originated from Eden will be the life of Redeemer cyangwa se will be the lifestyle of the Redeemer cyangwa se ubuzima bwo kurya ibikomoka ku bimera bwatangiriye muri Edeni bugomba kongera bukaba ubuzima bw'abazacungurwa. Niyo mpamvu iyi gahunda yabayeho mu irema igomba kongera gusubizwa ku murongo, isabato ikongera ikaruhuka nk'ukuri mu kuri kwayo. Reka turebe aya magambo ari muri Yesaya ya 58 ariyo tugiye ku Yesaya 58 umurongo wa 12 baravuze ngo n'abazagukomokaho bazubaka mu matongo ya kera yasenyutse, uzongera ushinga imfatiro zariho ku ngoma nyinshi, kandi uzitwa uwica icyuho kandi usibura inzira zijya mu ngo. 13 nuhindukira ntukandagire isabato ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera, ahubwo ukita isabato umunsi w'umunezero, umunsi wera w'Uwiteka, ukawita uw'icyubahiro ukawubaha. Ntubikigenge, ntiwishakire ibyo kwinezeza, ntiwivugire ibyo ushaka ubwawe, nuko uzishimira Uwiteka. N'ibindi byinshi mukomeze musome uyu murongo. Ariko murabona yuko ari abasibura inzira zijya mu ngo, ari abica icyuho, bagasubizaho gahunda zariho ku ngoma nyinshi. Ubwo murumva yuko gahunda n'ubundi yatangiriye muri Edeni niyo igomba gusubizwaho kuramya k'ukuri Imana yari yashatse yuko abantu bayo bazagenderamo. Basobanura iri somo mu gitabo cy'abahanuzi n'abami kuri paje ya 631 baravuze ngo ahangaha umuhanuzi aravuga iby'ubwoko bushaka gusubizaho amahame agize urufatiro rw'ubwami bw'Imana mu gihe cyo gutandukira ukuri n'ubutungane byabaye rusange. Ni abica icyuho cyaciye mu mategeko y'Imana ariyo rukuta bagoteshejwe kugira ngo rubarinde, kandi kumvira ayo mategeko y'ubutabera, ukuri n'ubutungane ni ukuyabera umurinzi iteka. Mu bihe biheruka rero gahunda yose yashyizweho n'Imana igomba kuvugururwa. Aya ni amagambo ari mu bahanuzi n'abandi. Gahunda yashyizweho n'Imana igomba kongera ikavugururwa. Icyuho cyaciye mu mategeko y'Imana igihe umuntu yahinduraga isabato kigomba gusibwa. Amagambo turi kuyumva, kigomba kongera kigasibwa. Yego, ubwoko bw'Imana bwasigaye buhagaze ari abagorozi imbere y'abatuye isi bagomba kugaragaza ko amategeko y'Imana ariyo rufatiro rw'ivugurura cyangwa se ubugorozi ryose rihamye, kandi ko isabato ivugwa mu itegeko rya 4 igomba guhagarara ari urwibutso rw'irema, ikaba ari ikimenyetso gihoraho cyibutsa ububasha bw'Imana. Mu magambo yumvikana neza kandi adakebake bagomba kugaragaza ko kumvira amategeko yose yo mu mategeko 10 ari ngombwa cyangwa se ari itegeko. Reka turebe uburyo
uburyo amategeko ari gusiribangwa cyane cyane iry'isabato ariko biciye mu kintu cy'impuzamadini igambiriye kumanura hasi icyubahiro cy'Imana. Mu nama zigirwa itorero kuri paji ya 56 mu gitabo kiri hadi kuri software kuri paji bari kurira kuri screen, bavuze amagambo akomeye cyane, baravuga ngo abasenga Imana ikizabamenyekanisha cyane cyane n'itegeko rya 4 kuko ari ryo kimenyetso cy'imbaraga y'Imana yo kurema n'igihamya umuntu uyubaha. Abanyabibi bazamenyekanira ku kurimbura urwibutso rw'umuremyi no gushyira hejuru inyigisho z'i Roma. Ibintu bibiri bigomba kuranga abanyabibi, hari ukurimbura urwibutso rw'umuremyi isabato no gushyira hejuru inyigisho z'i Roma. Reka tunote iki ngiki, ntabwo tuzigera tubona mu rusengero bari kutwigisha kunamira Bikira Mariya nkuko twabonye ari inkomoko ye. Ntabwo tuzabona batubwira ngo twambare ishapure na bya bizira byose bya purgatori n'ibindi byose tubona. Izo nyigisho z'i Roma ntabwo tuzigera tuzibona ku rusengero, ahubwo mu buryo bw'uburyarya azabashishwa byose n'uburyarya kandi azarimbura benshi biraye. Aha hantu tuhazirikane cyane, ni ibintu bibiri, ni ukurimbura urwibutso rw'umuremyi no gushyira hejuru inyigisho z'i Roma. Ibintu bigomba kuzajyana. Uyu munsi biri gukorwa, ntabwo iri somo turi buze cyangwa se igihamya turi buze kwikira mu mateka. Uyu munsi nawe witegereze urebe ahakuzengurutse mu nsengero n'ahandi, ibi ngibi biri gukorwa. Mu itangira ry'intambara abakristo bose bazagabanywamo imitwe ibiri, abakomeza amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu n'abasenga inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Mu gitabo cy'ibyaduka igihamya cya 461 baravuze ngo mu gihe amatora yifashishije imbaraga y'ubutegetsi bw'isi ngo ahatira abantu inshingano y'idini, yo ubwayo aba yiremyemo igishushanyo cy'inyamaswa. Ni igihe amatora yifashishije imbaraga za leta cyangwa se ubutegetsi bwa leta ngo ahatira abantu inshingano y'iby'idini, yo ubwayo azaba yiremyemo igishushanyo cy'inyamaswa. None reka turebe ku kintu gihari cya ecumenisme cyangwa se cy'impuzamatoro uyu munsi. Turebe wenda nk'ikintu, kambereke aka kantu wenda, kambereke aka kantu. Yego, murabona iyi nkuru baravuga ngo iri kuri Kigali Today. Baravuze ngo abayobozi b'amadini n'amatorero barasabwa gukangurira abayoboke babo kwikingiza. Sibyo? Iki ngiki natwe ubwacu iwacu mu itorero harimo abari kugishishikariza abandi. Ese ibi ngibi biri mu butumwa bwa marayika 3 twahawe? Ntabwo iyi nkuru ndi buze kuyisoma, ni umutwe gusa turebe. Reka turebe n'iyi ngiyi. Iyi ngiyi nayo iri kuri Kigali Today, nayo iravuga ngo abahagarariye amadini n'amatorero bishyiriyeho ingamba zakurikizwa mu gihe insengero zaba zifunguwe. Murabona iyi nkuru igihe yandikiwe, ngira ngo ibi byashyizwe mu bikorwa iminsi myinshi itambutse. Bishyirwa mu bikorwa, tuzirikane yuko ntabwo ababishyira mu bikorwa cyangwa se ababijyamo ntabwo bigera biyita na gato ku kintu kigendanye n'isabato. Ntabwo bavuga ngo kubera ko isabato igomba kuruhuka mu ubu buryo, twebwe nk'abadivantiste munsi wa 7 ntabwo turi buze kugendera muri iyi gahunda. Murabizi byashyizweho byinshi kandi tukabona yuko binyuranya n'amahame ijambo ry'Imana ritwigisha. Ibi ngibi rero nta kindi bizaba bigamije, ni ukurema igishushanyo cy'inyamaswa. Niyo mpamvu hano baravuze ngo hano muri SDA Bible Commentary baravuze ngo Uwiteka yanyeretse ko igishushanyo cy'inyamaswa kizashyirwaho igihe cy'imbabazi kitararangira, kuko kigomba kuba ikigeragezo gikomereye ubwoko bw'Imana, ari nacyo kizatuma bahitamo ubuturo buhoraho. Murabona yuko igishushanyo cy'inyamaswa kigomba kujyaho mbere y'uko itegeko ry'icyumweru ritangazwa, kuko kizaba ari ikigeragezo gikomereye ubwoko bw'Imana. None uyu munsi ibintu maze kubereka kwa zira headline ya ziriya nkuru, ese biradukomereye? Igisubizo nzi yuko ari yego. None baravuze ngo kizaba ari igeragezo gikomeye kuko kizatuma abantu bahitamo ubuturo cyangwa se bazahitamo ubugingo buhoraho. Kubera iki? Ni ukuvuga ngo abantu bagomba guhitamo kugendera muri gahunda z'impuzamatoro cyangwa se bakagendera mu cyo ijambo ry'Imana rivuga. Ni ukuvuga ngo amahitamo n'abiri, hari abahitamo kugendera muri gahunda z'impuzamatoro n'abahitamo kugendera muri gahunda Bibiliya yigisha.
yego mu gitabo intambara ikomeye bahavuze amagambo akomeye cyane kuri paje ya 319 ku cyigisho cyitwa amategeko ntakuka y'Imana. Baravuze ngo uwitwa Charles Beka mu kibwizwa cye cyo mu mwaka w'846 yaravuze ati abayobozi bo matorero y'ivugabutumwa ry'abaprotestant ntibashyirwaho mu rwego rw'igitugu gikaze gishingiye ku kubahisha umuntu gusa, ahubwo uko babaho, uko bagenda nuko bahumeka ni ibintu byanduye rwose, ndetse buri saha ikibi cyabo gikomeye cyane nuko bahishira ukuri maze nabo bagapfukamira ubuhakanyi. Mbese uku siko byagendekeye Roma? Mbese ubu noneho mbese ubu ntitwongera kuba nk'uko babayeho? None se ibyo twiteze kubona ni iki? N'indi nama nkuru y'igihugu, inama rukokoma y'isi yose, ubufatanye mu ivugabutumwa ndetse n'indangakwemera rusange. Aya magambo tuyiteho, ndetse n'indangakwemera rusange. Ibi bizaba bigezweho mu muhati wo kugira ngo habeho ubumwe, intambwe yonyine izakurikiraho niyo gukoresha imbaraga. Ntabwo ibi ngibi biri gusaba ubusobanuro bwinshi, kuko ni ibintu twicayemo gusa. Mu bakurambere ku gitabo ku cyigisho cyitwa abakurambere b'abimukira chapitre 16 mu ntambara ikomeye paje ya 414, uyu William Roger yavuze amagambo akomeye aravuga ngo rubanda cyangwa abacamanza bashobora gufata umwanzuro ku cyo umuntu akwiriye gukorera mugenzi we, ariko igihe bagerageje gushyiraho inshingano umuntu afite ku Mana baba barengereye, kandi iyo bimeze bityo nta mutekano ushobora kubaho. Izi gahunda zose n'ubundi ziri kuza, ariko ugasanga zigendereye kubangamira umudendezo w'umutimanama w'abantu. Zigasanga umuntu agomba gufata cyangwa se agomba gufata umwanzuro adatekereje, ahubwo agendeye ku byo abandi bamubwiye. Rero hano baravuze ngo uyu William Roger yaravuze ngo nta muntu ukwiriye guhatirwa kujya gusenga cyangwa se kwemererwa uburyo bw'imisengere atabyiyemereje. Aya ni amagambo akomeye cyane. Ni ukuvuga ngo niba ahangaha yavuga ngo ni itorero ryari ryarashyizweho na leta mu Bwongereza, aho yari ryitwa ni itorero rya leta, nta muntu agomba kujya gusenga muri iri torero atabyiyemereye we ubwe, bitewe n'uko umutimanama we umwemeza, kubera yuko amategeko bakurikizaga aho ngaho yari amategeko y'abantu gusa. Ku cyigisho cyitwa ibyasuraga umusaraba mu gitabo uwifuzwa ibihe byose kuri ya paji ya 243 baravuze ngo itorero ryubatse kuri Kristo ari we rufatiro rwaryo, rigomba kumvira Kristo kuko ari umutware waryo, ntirigomba kugendera ku muntu cyangwa ngo rigengwe n'umuntu. Benshi bavuga yuko umwanya w'ubuyobozi mu itorero ubaha ubushobozi bwo gutegeka abandi ibyo bagomba kwizera ndetse n'ibyo bakwiye gukora. Imvugo nk'iyi Imana ntiyemera. Umukiza aravuga ati mwese muri abavandimwe, bose bahura n'ibigeragezo kandi bagwa mu makosa, nta muntu n'umwe twagendera ku nama ze zose. Bibiliya yonyine, kandi Bibiliya yonyine iyo ni sura twize bwa mbere. Niyo mpamvu nta muntu n'umwe twakwizera ngo urutare rwo kwizera ni Kristo uba mu itorero. Kuri we niho abafite intege nke bashobora kubonera imbaraga, kandi niho abatekereza ko ari abanyambaraga bagaragara ko ari abanyantege nke. Keretse bemeye Kristo akababera imbaraga, havamo umuntu wiringira undi muntu akishima imirimo y'amaboko ye. Uwiteka ni igitare kandi imirimo ye iratunganye rwose, hahirwa abamuhungiraho. Icyubahiro ni icy'Imana gusa. Icyo cyigisho turi kwiga. Mwibuke isezerano ry'itorero ryanyu. Amagambo ari ku cyigisho cyitwa abakurambere b'abimukira none mu ntambara ikomeye kuri paje bikora kuri screen. Mwibuke isezerano ry'itorero ryanyu, iryo mwemereyemo kugenderamo mu nzira zose z'Uhoraho, zaba izo yamaze kubamenyesha n'izo azabamenyesha. Mwibuke amasezerano yanyu n'igihango mwagiranye n'Imana, ndetse no hagati yanyu ubwanyu, no kwakira umucyo uwo ari wo wose n'ukuri kose muzamenyeshwa binyuze mu byanditswe byera. Ariko nubwo bimeze bityo, ndabinginze mujye mwitondera ibyo mwakira byose ko ari ukuri, maze mukugeranye kandi mukugenzuza ibindi byanditswe mbere yuko mubyemera. Bibiliya kandi Bibiliya yonyine, kuko bidashoboka ko ubukristo bwaba bwavuye mu mwijima w'icuraburindi wo kurwanya Kristo vuba aha ngo maze ubumenyi butunganye kandi bushyitse buhite bujya ahagaragara icyarimwe. Aya magambo nayo reka tuyiteho, ari kuri paji 147 mu ntambara ikomeye. Baravuze ngo ubuprotestanti bushyira, mwumve ikintu dusabwa nk'abaprotestanti, nk'abantu dushaka guhagarara umwanya Martin Luther yahagazemo ndetse n'abamukurikiye. Ubuprotestanti bushyira imbaraga mu gukurikiza umutimanama hejuru y'umucamanza, kandi ubutware bw'ijambo ry'Imana bukaruta iki? Itorero rigaragara. Aya magambo turi kuyabona. Ubucamanza se ubuprotestanti bushyira imbaraga yo gukurikiza umutimanama hejuru y'umucamanza.
kandi ubutware bw'ijambo ry'Imana bukaruta itorero rigaragara. Ku ikubitiro ubuprotesitanti ntibwemera ubuyobozi bwa leta mu bijyanye n'iby'amwuka, kandi bukavuga kimwe n'abahanuzi n'intumwa buti tugomba kubaha Imana aho kubaha abantu. Iyo tugiye mu gitabo cyo kwitegura agaheruka kuri paje mureba kuri screen baravuze ngo uyu munsi itorero ry'i Roma ryigaragaza imbere y'ab'isi risa n'irifite umwuka wo gukiranuka n'ubwitonzi, maze rigatwikiriza gusegura inyandiko zivuga ubugome bwaryo, nyamara kandi ntiryahindutse n'ubwo ryambaye ikanzu ya gikristo. Amabwiriza yose ubupapa bwigishije kera aracyarayabwo na bugingo n'ubu. Barakizigamiye amahame bwahimbye mu binyejana birusha ibindi kuba iby'icuraburindi, ntihakagire uwibeshya. Ubupapa ubuprotesitanti bwagamije guha icyubahiro muri iki gihe buracyari bwa bundi bwifatiye isi yose mu minsi y'ubugorozi, ubwo abantu b'Imana bashyiraga ku mugaragaro ibicumuro byabwo bategereje kwica. Niyo mpamvu ubu ngubu abaprotesitanti barimo bararambura ukuboko hejuru y'umworera kugira ngo baramukanye n'ubupapa, kandi ishyirahamwe ririmo rirakorwa ryo gusiribanga isabato y'itegeko rya 4 ngo rikurweho burundu. Ngira ngo umuvandimwe uri buze kuvuga kuri kope ya 26 ibi ngibi baraza kubigarukaho neza uko iri shyirahamwe ririmo ryitegura kugira ngo risiribanga isabato burundu. Inkozi y'ibi yashyizeho isabato y'ibihimbano ikorerwamo na Satani niwe mwana w'ubupapa, izahimbazwa kugeza n'aho ifata umwanya w'Imana. Icyubahiro ni icy'Imana, glory to God alone, cyangwa se soli deo gloria. Yo ishaka guhimbazwa kugeza n'aho ifashe umwanya w'Imana, ariko ibyo ntibizageraho. Twabonye yuko umukiranutsi umwe nubwo yaba ari mukuri ashobora kunyeganyiza ukuboko kw'Imana, ariko benshi bifatanyije nta kintu bazageraho. Niyo mpamvu no muri Yesaya bavuze ngo nimwiyunga ariko muzavunagurika. Nta handi ubupapa bushobora kwisumbukuruza ku Mana hatarimo kugerageza guhindura amategeko yayo, kuko abazemera gukurikiza amategeko yahinduwe babizi bazaba bahaye icyubahiro cy'ikirenga yahinduye. Icyo gikorwa cyo kumvira amategeko ya papa kizaba ari ikimenyetso cyo kumvira gihawe papa mu cyimbo cy'Imana. Rero reka turebe inshingano dufite ku gihamya cya 511 nk'abadivantiste b'umunsi wa karindwi mu byaduka. Igihamya cya 511 abadivantiste b'umunsi wa karindwi bazaba bagomba kurwana inkundura barengera isabato y'umunsi wa karindwi. Kubera iki? Baravuze ngo mu gihe abategetsi ba leta zunze ubumwe za Amerika ndetse n'ab'ibindi bihugu, ubwo n'igihugu cyacu kirimo, bazahaguruka mu bwibone bwabo n'imbaraga zabo maze bashyira amategeko akuraho umudendezo mu by'iyobokamana. Niyo mpamvu nk'abadivantiste tugomba kuzahaguruka tukarwana inkundura. Iyi ntambara ntabwo tuyitegereje, ahubwo twamaze kubona cyangwa turacyari kubona intwaro zose z'Imana tugomba kuba twambaye kugira ngo turwane intambara. Ntabwo ari intambara y'amasasu, ntabwo ari intambara y'ikindi icyo ari cyo cyose y'intwaro ab'isi bakoresha, ahubwo ni za ntwaro turi kugenda tubona. Rero ngo abagorozi ba protesitanti bari bubatse kuri Kristo, bityo amarembo y'ikuzimu ntiyashoboraga kubatsinda. Mu yandi magambo, iri ngiri niyo ryari itorero ry'Imana. Niyo mpamvu abubatse kuri Kristo uyu munsi nibo bazagaragara nk'itorero ry'Imana, kuko nabo bari bubatse kuri Kristo. Amarembo y'ikuzimu ntiyashoboraga kubatsinda, kimwe nk'uko na Kristo bizeraga nawe ntabwo amarembo y'ikuzimu yigeze amushobora, kubera yuko yageze mu gituro ariko arangije avamo. Rero ibyabaye kuri aba bagorozi b'indahemuka birimo icyigisho kuba mu bihe byose bizakurikiraho. Ubwo nkeka nta bandi dutegereje, ni twebwe turiho uyu munsi. Ahangaha rero iki gihamya kiri ahangaha, hari abantu bavuga yuko gusoma ibinyamakuru dushakamo gusora k'ubuhanuzi ari ifuti, ariko hano umwuka wera w'ubuhanuzi yareruye aravuga ngo impamvu usomye iki gihamya ni uko hari ibinyamakuru tugiye kurebamo uko ibintu bimeze mu isi, birerekana yuko ibihe by'amakuba bitugezeho. Amagazeti ya buri munsi yuzuye iby'intambara iri hafi kubaho. None niba aya magazeti yuzuyemo intambara ibiri hafi kubaho, ese tuyarebe tuyagenzure tumenyemo gusora k'ubuhanuzi cyangwa tubyihorere? Icyo mbona ni uko tugomba kugenzura hose, kubera yuko ubuhanuzi bugomba gusora henshi kandi tugomba kuba turi maso. Niyo mpamvu uwitegereza wese azabimenya, uzi ubwenge azabimenya, ariko abanyabyaha bazabigwamo. Rero mu gukora Imana mu jisho tugiye kureba ibintu byihandagaje cyane, cyangwa se ikintu Roma yakoze mu mwaka w'ibihumbi 2019 kihandagaje. Murabona kuri screen haranditse ngo 10 green commandment of Laudato Si, no ngo amategeko 10 y'ubururu ya Laudato Si, cyangwa se iri Anscricoleta ya Papa Francis. Aya mategeko 10 dutekereze impamvu atari 9, atari 20, atari 15, ahubwo ari 10
biraza ari nka counterfeit cyangwa se ikiganano cy'amategeko 10 Imana yashyizeho, noneho uretse n'itegeko rya 4 ryibasiwe mu binyejana byahise, noneho ahangaha turabona noneho mu buryo bwihandagaje n'itegeko n'amategeko yose uko ari 10 yose ashaka gusiribangwa mu buryo bwa counterfeit. Ibi ngibi ushobora kuzabisanga kuri iyi linki ya vimeo.com. uru ni urundi rubuga rukora nka YouTube, nka za Bishute n'izindi. Niho iyi video iri. Nagerageje gushaka igitabo gusa ndakibura kubera ko kiragurwa kuri Amazon. Abashaka kukireba cya 10 Grand Commandments of Adults bashobora kukigura, ariko byabaye ngombwa yuko nifashisha iyi video. Rero ibyo tugiye kureba bisa n'ibyabaye mu gihe cya Mireri. Mu gusobanura ibyanditswe muri Daniel 8:14 havuga ngo bizageza iminsi 2300 ko bukiye bukira, ni mu buturo bwera buzabone kwezwa. Nkuko byari byaravuzwe, Mireri nawe yakurikije igitekerezo cya rusange cyavugaga ko isi ari ubuturo bwera. Nimureba ibintu biri kubaho muri uyu munsi, murasanga nkuko bashaka kongera kugira isi Eden. Nuvuga ngo igitekerezo cyari gikwira mu gihe cya Mireri ni nkuko n'uyu munsi bashaka kongera bakagira isi ubuturo bwera. Niyo mpamvu ibyo barimo biruka inyuma byose bashaka kongera kugira ngo barenuvere isi bongera bayagire nshya, ariko tubona yuko iwacu si hano mu isi, ahubwo iwacu ni mu ijuru ngo turaza kubibona. Murabona uyu muntu uri gupresentinga yenda hirya ndaje mubereke, yaravuze ngo what kind of the world we want to live to those who come after us, cyangwa se nihe si dushaka gusigira abazadukurikira, to the children who are now growing up. Urabona ni muri Laudato Si ku ngingo 160 gereferaga bibaza aho tushobora gusasigira abana bazadukurikira. Ntabwo ari uko turi kurwanya umugambi w'uko isi igomba kubungwabungwa, ariko kandi cyangwa se umwitero byifubitse, icyo nicyo giteje ikibazo. Murabona kuri screen murahabona ibi byabaye ku itariki ya 18 z'ukwa gatandatu 2019. Iyi ni webinar yari yitabiriwe n'abantu 1135. Ngiye kuri ya link murabibona ni screenshot nagiye nkora. Murabona hananditse ngo 10 Grand Commandments of Laudato Si, ariko barangije murabona izi decalogue cyangwa se amategeko 10 bashyize ahangaha, ariko murabona iki kiganza gifashe isi n'ibara ry'ubururu. Mu yandi magambo niyo si bashaka, ariko biciye mu mategeko 10 asimbura amategeko 10 y'Imana. Ngabo murababona iyi panel discussion yari igizwe n'abantu 4. Murahabona uyo ku ruhande ni directeur cyangwa se n'umuyobozi mukuru w'ibidukikije mu rugaga rw'amadini ku isi. Uyu nguyu nawe ni coordinateur, nawe muramubona wo muri dicasserie Vatican. Aba murababona uwari uri gupresenter n'uyu mugabo ufite kuteri mu matwi na rinete, n'uyu nguyu n'ubundi wo muri dicasserie Vatican umuhuzabikorwa, niwe arimo apresentinga aya mategeko 10. Mugiye kuri iyi link muraza kubibona rwose. Abashaka kureba video yose irahari himara isaha n'iminota runaka muraza kuyibona. Aho yavuga ngo the main message of encyclical can be summed up in terms of 10 Grand Commandments. Cyase avuga ngo encyclical ya Papa Francis Laudato Si igomba guhinirwa mu mategeko 10 y'ubururu cyangwa se ibidukikije. Murabona hano nuko nabiscreenshotinze nabi, barerekana aya mategeko 10 n'ibara ry'ubururu. Murabona itegeko rya mbere nkuko kuri bya bisate by'amabuye, noneho ahindutse amategeko y'ibyaremwe. Twabonye impamvu ibizima n'abakuru mu ijuru baramya, nuko twabonye ko muri wa murongo wa 11 byashu igice cya 4 nuko Imana ari baremye ibyaremwe, ari baremwe ibiriho, kandi icyatumye biremwa nuko yabishatse, nanjye ndimo nawe urimo. Ariko abantu barahindukira no mu gukora Imana mu jisho cyangwa se mu kwambara icyubahiro cy'Imana, ari byo bijyanisha abantu kukuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Nk'uko twabibonye barimo barafata amategeko 10 bayahindura muri ibyaremwe. Murabona itegeko rya mbere ntabwo turi buze kuyatindaho cyane. Baravuga ngo take care of our common home in peril, cyangwa se kwita ku icumbi ryacu rusange riri mu kaga, cyangwa se nanone ngo listen to the cry of the earth, cyangwa se kwita ku gutaka kw'isi. Murabona iri tegeko rya mbere, muzi ko itegeko rya mbere riravuga ngo mategeko 10 y'Imana nkuko aboneka mu kuva igitabo cya 20, ntukagire izindi mana mu maso yanjye. None niba iri tegeko rigiye mu mwanya w'itegeko rya mbere, ntukagire izindi mana mu maso yanjye, byo kwita ku icumbi rusange ririmo kurimbuka,
ubwo noneho turumva imana bari kuramya ahangaha iyo ariyo ibaye ibyaremwe. turi buze kureba ibimenyetso bitatu dusoza byo ku bwa Nowa uko byagenze naho kandi ni uku nguku neza nk'uko biri uyu munsi. Murabona itegeko rya kabiri ni ukwita ku marira y'abakene, ntabwo imitindaho cyane. Gatatu hano bagaragaza nk'aho nyine rediscover the gospel of creation, nko kugaragaza neza ko mu mayobokamana cyangwa se mu macaci atandukanye iyi ni ubutumwa bwiza, ni gospel of creation, ni ubutumwa bwiza bugomba kwigishwa mu macaci. Itegeko rya kane recognize that the abuse of God's creation is ecological sin, cyangwa se gukoresha nabi ibi by'Imana yaremye ari icyaha, aho bavuga ngo ni sin of future generation, cyangwa ni icyaha turi gukora abazadukurikira, ariko bakagaragaza yuko hari ijambo bakunze gukoresha ngo man can forgive but earth does not. Umuntu ashobora kukubabarira ariko isi ntishobora kukubabarira. Iri ni itegeko rya gatanu, murabibona ntabwo bitindaho cyane kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Nashaka kubereka uburyo gukora Imana mu jisho byihanagaje cyane muri iyi minsi. Basoje, murabona iyi video, murabona ni ku munota 33 n'amasegonda 8, abandi mwazakomeza rwose link iriho, ubwo munaza kubasharinga iyi document. Barangiye bavuga ngo I thank you for Francis or for Laudato Si, ngo uyu nguyu ni wabatumye kugira ngo bagaragarize isi amategeko 10 yahindutsemo amategeko 10 y'Imana. Rero aba ni abanzi b'umusaraba. Aya magambo ari mu nda aravuga ngo hariho benshi bagenda ukundi, abo nababwiye kenshi nanone ndababwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo, nk'uko intumwa Pawulo abibwira Abafilipi. Amaherezo yabo ni ukurimbuka, Imana yabo ni inda, biratana ibiteye isoni byabo, bahoza umutima ku by'isi, naho twebwe iwacu ni mu ijuru niyo dutegereje umukiza azava, ari we mwami wacu Yesu Kristo. Niyo mpamvu dutegereje ijuru rishya n'isi nshya, ntabwo ari isi izagerwa nshya na papa n'abambari be, oya rwose ibi ntabwo ariko bigomba kumera. Rero mu gihe cya Luteri n'ubundi itandukanye na Roma, havuze amagambo akomeye cyane amaze kwitegereza ibyakorerwaga i Roma. Hano mu magambo atukura baravuze ngo Kristo ubwe niwe ucirwaho iteka muri iryo tegeko, nishimiye kugerwaho n'ibyo hano bari bamaze kumukatira, ngo nishimiye kugerwaho n'ibyo bibi nzira umurimo urusha indi yose kuba mwiza. Ndumva mfite umudendezo ukomeye mu mutima wanjye, kuko noneho nzi ko papa ari antikristo, kandi ko intebe ye y'ubwami ari intebe ya Satani ubwe. Ngayo nguko ahangaha rero dukurikije ibyo turi kubona, kandi ubu n'ubundi aba ari abambari batumwe nawe, biragaragara ko intebe ya Satani n'ubundi iracyari intebe ye, nta musimbura yigeze abona, ahubwo ibikorwa byakozwe mu gihe cy'umwijima n'uyu munsi biracyakorwa. Reka turemere y'umwuzure ibintu byabayeho, kuko baratubwira ngo uko iminsi ya Nowa yari no kuza k'umwana w'umuntu niko kugomba kuza, no kuza k'umwana w'umuntu niko kugomba kuba kugeze, niko kugomba kuba kumeze. Ibimenyetso bitatu ndetse aho turebe na similarite yabyo, cyangwa se icyo bihura nacyo uyu munsi byabayeho mu gihe cyo kwa Nowa. Mu gihe cyo kwa Nowa, mu bakurambere n'abahanuzi baravuze ngo kuri paji ya 67 igika cya 3 baravuze ngo basengaga ibyaremye mu mwanya w'Imana yabiremye, barataga ubwenge bwa kimuntu, bakaramya imirimo y'intoke zabo, maze bakigisha n'abana babo gupfukamira ibigirwamana. Ni ukuvuga ngo basengaga ibyaremye mu mwanya w'Imana yabiremye. Twabibonye cyane bihagije, ahubwo reka turebe nk'iki kinyamakuru. Rero nk'iki kinyamakuru kiri kuri Adventist Messenger. Iyi ni inkuru iriho, kandi hano hasi hariho n'umwimerere wayo mu Kidage, kuko ibi byabaye mu Budage. Ndasoma aya magambo yo mu Kinyarwanda. Uyu ni umutwe wayo wavugaga ngo Itorero Gatolika ry'i Roma, Abadivantiste b'umunsi wa karindwi na Adara bateguye ingando zizamara igihe zigamije kwigisha urubyiruko rw'Abadivantiste ku byerekeranye n'imihindagurikire y'ikirere. Aha baravuze ngo basenze ibyaremye umwanya w'iyabiremye, maze bakigisha n'abana babo gupfukamira ibigirwamana. None ahangaha turabona itorero ryacu ndetse n'abamaraya bihuza hamwe kugira ngo bafata urubyiruko rwacu rw'Abadivantiste kugira ngo bajye kurwigisha gahunda y'ibyaremwe i Vatikani. Hepfo iyi nkuru bakomeje bavuga ngo itorero ry'Abadivantiste umunsi wa karindwi mu Budage ryifatanyije na Adara n'ikigega Gatolika, umuryango w'abagiraneza Gatolika b'Abaroma washinzwe n'inama y'Abepiskopi Gatolika b'Abaroma mu Budage. Abadivantiste n'Abagatolika bahurije imbaraga mu Budage gushyiraho ingando zizamara igihe kugira ngo
bashishikariza urubyiruko n'imiryango y'abadivantisite y'umunsi wa karindwi ku bijyanye no gushishikarizwa n'urusobe rw'ibinyabuzima. Hepfo wenda ikintu gikomeye cyane murabona hano hepfo baravuze ngo iki gikorwa cyishyuwe na Roma hari gutanga inkunga ku rubyiruko rw'abadivantisite y'umunsi wa karindwi kugira ngo batembere mu ishyamba no kwigishwa kuri gahunda ya Vatikani y'ihindagurika ry'ikirere. Papa yashyizeho byimaze icyo gikorwa cyigisha inyigisho zidashingiye ku mahame y'iby'umwuka, aho amadini yose ashobora guhurizwa hamwe. Murabona yuko ni igikorwa cyishyuwe na Papa Francis ubwe, nk'aho aha hantu abana bashobora kuzigiraho cyangwa se kuvugira ubutumwa bwa marayika batatu. Ntabwo ari Vatikani ibishyigikiye gusa, ahubwo amatorero n'amadini yose atangiye kubyakira no kubishyigikira. Murabizi muri gahunda y'imyaka 7 ya Laudato Si, muri gahunda y'imyaka 7 harimo no kubyigisha abana cyane cyane mu mashuri, kugira ngo ni kuri iyo gahunda y'imyaka 7 harimo ku ngingo ya 3 niho bagaragaza ko bigomba kwigishwa mu mashuri hose, cyiswe ngo ni Global Compact Education. Ahangaha ibi ntabwo mbitindaho cyane, ibisimbitindaho cyane gihamya mwazakisomera niba ari gihamya iyi ngingo ya 92 yo muri Laudato Si, ngira ngo abantu bakunze kwivugaho cyane, n'ubundi aho bagaragaza uyu guhita nyir'ubutungane ko utunganye ari Kristo wenyine, aho agaragaza ko musaza wacu Zuba, mushiki wacu Kwezi, n'umuvandimwe wacu Ruzi na Mama Si n'ibindi, byo ntabwo mbitindaho cyane. Uyu ni umukaridinari nawe watangaga ubuhamya, aho agaragaza ko iyi pacama cyangwa se kibise ngo ni Mama Si ari dayimoni. Uyu ni umukaridinari w'i Vatikani. Iyi nkuru nawe wenda abaraza gufata idokima bazayisomera. Ikindi cya kabiri kiri mu bahanuzi n'abami none kuri paji ya 68 baravuze ngo bashinze ibicaniro by'ibigirwamana byabo mu mirima no munsi y'ibiti by'intohera byari mu busitani. Ibiti by'amoko yose byari bibabereye igicucu iminsi yose. Babyeguriye kuramya imana z'impimbano. Muri ibyo biti harimo ubusitani bwiza burimo utuyira tureture kandi duhuriramo akayaga. Ibiti byari bifite imbuto z'ubwoko bwose kandi bitatsemo ibishushanyo n'ibindi byose bishobora gukururira intekerezo cyangwa se kureshya abantu, maze bakabayobora kukuramya ibigirwamana. Ibi byarabaye nabyo kugira ngo n'ubundi ni ya nkuru ibi byabereye mu busitani bwa Vatikani, ngira murabizi bari kuramya Pachamama n'igiti bahatereye. Ntabwo ndi buze gusoma iyi nkuru cyane, murabona aya mafoto batubwiraga uburyo kibashinze ibigirwamana munsi y'ubusitani bw'ibiti. Ubwo ni ku gihe cyo kwa Nowa, hanyuma bakaramya ibigirwamana, ariko ngo mu busitani harimo utuyira tureture n'ibindi bintu byari bitatse mu biti byagombaga kurehereza abantu intekerezo zabo kugira ngo n'ubundi bayobywe n'ubwo buriganya bwo gusenga abazimu. Ibi ngibi byarabaye mu 2019. Murabona ibi bintu ngira ngo abantu benshi murabizi, ntabwo turabitindaho cyane, wenda mwazajya musubira mu byigisho mukareba ibi bintu. Ikindi cya gatatu bakoze ngo abantu bimuye Imana mu bwenge bwabo, maze baramya ibishushanyo biremye, hanyuma ku iherezo barushaho guhinduka inkozi z'ibibi, baba kahebwe. Ngibi murabona uyu muyobozi, murabyibuka akiri ku buyobozi, aho yari yagiye kuri kiliziya ya Mutagatifu Pawulo Yohani wa kabiri apfukamira iki gisigazwa cya Papa Yohani wa kabiri kuri kiliziya runaka. Murabona ibintu byabayeho mu gihe cyo kwa Nowa, uyu munsi nibyo biri kwisubiramo neza ipica ku yindi. Ibyabayeho n'iby'Imana yongera kugarura umubwiriza 3:15, nta gishyashya munsi y'ijuru. Tugana ku musozo, reka dusubire kuri ya PowerPoint yacu. Vandimwe, iminsi turimo irakomeye cyane. Aya magambo ari muri God Remnant Church, ntabwo nandi buze kuyasoma yose, ariko baragaragaza babango nka Dawidi. Ubu noneho dushobora kuvuga ngo igihe cyo gukora k'Uwiteka kirageze, kuko bahinduye ubusa amategeko yawe. Igihe cyo gukora k'Uwiteka kirasohoye, nk'uko tubibona muri Zaburi 119:126. Igihe cyo gukora k'Uwiteka kirasohoye, kuko bahinduye ubusa amategeko yawe. Aya magambo ari mu mutuku naravuze ngo duhereye hejuru gato, we regard commandment keeping people be carried away with the prevailing iniquities, cyangwa se abakomeza amategeko y'Imana bashobora kuzatwarwa nuko gutsikamirwa kw'ikibi
will they be tempted? Bazageragezwa because the universal scorn is placed upon the law of God. Bazemera kugeragezwa igihe scorn sinzi uko nabivuga translation yanjye yarwaye, ariko igihe ikibi cyangwa se igitutsi gishyizwe hejuru y'amategeko y'Imana, to think less of the law which is the foundation of his government both in heaven and in the earth, cyangwa se mu gihe amategeko y'Imana azaba ashyizweho iki kibi cyangwa se gikwira mu isi yose, ariko noneho kandi tuzi ko aya mategeko niyo rufatiro rw'ingoma y'Imana mu isi no mu ijuru. Niyo mpamvu abambanjirije bavuze ngo no to his church cyangwa se ku itorero ry'Imana, his law becomes more precious, holy, honorable, cyangwa se amategeko y'Imana agomba kuba ay'igiciro, yera, yubahwa, mu gihe ab'isi bo bazaba bagerageza kwitambika cyangwa se bashyira hejuru ibintu gikwira mu isi yose, ariko bigerageza gukuraho urufatiro cyangwa se amategeko y'Imana. Niyo mpamvu ahangaha tugomba kuvuga ngo nka Dawidi, they can say they have made void cyangwa se bahindura gusa amategeko yawe, therefore I love thy commandments above gold, cyangwa se nkunda amategeko yawe kurusha izahabu, yego, cyangwa se izahabu yatunganijwe mu ruganda. Ngo tugomba kuyaha agaciro mu buryo ubwo aribwo bwose, kubera yuko ntabwo tuzigira twemera ko hejuru yayo hagirwa ikindi kintu gishyirwaho Imana itemeye. Ngo hari impuhwe zigirirwa icyaha n'abanyabyaha kandi zikaba ziteje akaga ku majyambere y'itorero. Muri iki gihe ugomba kugira urukundo n'ibyo bisabwa, ariko icyo gitekerezo gisigiriza ikibi maze kigakingira umunyacyaha, ntabwo ari rwo rukundo Bibiliya yigisha. Uru ni rwa rukundo turi kubwirwa gukunda bagenzi bacu, ariko nanone byose byihishemo uburyarya. Niyo mpamvu tugomba kuvuga ikibi tutitaye uko isi itureba. Ese icyaha gikwiriye kudacyahwa? Ngo ni ryari hazongera kumvikana mu itorero ijwi ryo gucyaha gukiranuka rigira riti erega umugabo ni wowe? Iyaba aya magambo atari imboneka rimwe, twakabaye tubona byinshi ku mbaraga z'Imana. Intumwa z'Imana ntizakagombye kwivovota zivuga ko imihate yazo iba imfabusa, kereka zimaze kwihana urukundo rwazo zigirira gushyeshyenga ibyifuzo byabo byo gushimisha abantu, ari byo bituma baburizamo ukuri maze bakarangurura bavuga bati ni amahoro, kandi Imana itigeze ivuga amahoro. Ibiriho byose muri iyi minsi birerekeza ku kintu kigendanye no gushimisha abantu. Turanga kwiteranya, ariko uko byagenda kose Imana ifite ibihumbi byayo bitapfukamiye, bari bigomba kuvuga ukuri nk'uko kuri, bagagara umwanya wa Natani bakavuga ngo umugabo ni wowe uri gukora ibyo. Ngira ngo uyu munsi igihe ni iki, nta n'ikindi gihe dusigaranye cyo kuvuga ibi bintu. Muri Yohana 20 umurongo wa 23, muri Yohana 20 umurongo wa 23 baravuze ngo abo muzababarira ibyaha bose bazaba bibabariwe, abo muzababarira bose bazaba batababariwe. Iri jambo abantu bakunze kuryifashisha cyane mu rwego rwo guca abantu batavuga rumwe nabo cyangwa se babagirira nabi, ariko hano mwumve uko Umukiza yabibuzanyije. Yaravuze ngo Imana hano, kuko impamvu mbivuze ni uko abagerageza gucyaha ibibi cyangwa se ababona ibintu uko bigenda, ko twabonye ngo abanyabi bazagaragara ku kurimbura urwibutso rw'Umuremyi no gushyira hejuru inyigisho z'i Roma. Ibi ngibi nubwo Roma iri kubikora, ariko harimo n'abacu cyangwa se abo mu itorero ryacu babyijanditsemo. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo abantu bagerageje gucyaha ibi ngibi, noneho batangira kwifashisha ikibando cyo guheza cyangwa se kubaca nk'aho hari ibindi bintu bakoze bidasanzwe, ahubwo bazira yuko bavuze ukuri mu ijambo, ukuri nk'uko kuri. Hano rero ngo Imana ntabwo iha umuntu uburenganzira bwo gucira abandi urubanza. Mu kibwirizwa cyo ku musozi ibi yarabibuzanyije. Ibyo ni ibireba Imana mu butungane bwayo, ariko ku itorero mu bushobozi bwaryo bishyize ku murongo yarishyiriyeho inshingano z'umuntu ku giti cye. Kuri ba bandi bagwa mu cyaha, itorero rifite inshingano kuburira, kwigisha, ndetse byanashoboka rigasana. Mufashe abakora nabi mukiranutse, nimuburire buri mutima uri mu kaga. Ntimugire uwo mureka ngo asigare yishuka. Icyaha nimukita icyaha, muvuge ibyo Imana yavuze ko bijyanye no kubeshya, gukandagira isabato, kwiba, gusenga ibigirwamana na buri kintu cyose. Ahangaha murabona ko bya bintu byose tubonye isi irimo uyu munsi ni inshingano yawe itorero kugira ngo bacyahe ikibi aho kiri gukorwa hose,
babwire abantu ko kwiba, kubeshya, gusenga ibigirwamana, ukanagira isabato ari icyaha, ariko ntabwo yahaye uburenganzira bwo kubwira abantu ngo bahambire abantu cyangwa se babace mu matorero, kubera hari impamvu runaka zishobora gutuma baheza abantu. Ariko mu gihe ijambo ry'Imana rivuzwe, ntabwo aricyo gihe abantu babonye kugira ngo mu by'ukuri babapurikeho ibyo Yesu atavuze. Rero abagorozi si abasenya ibintu. Nubwo turi mu mwanya w'abagorozi, cyangwa se abenshi bumva bifuza kuba muri uyu mwanya, ntabwo abagorozi ari abasenya ibintu. Ntabwo bazigera bashaka ukuntu bakwangiza abadahuza imigambi yabo, abadahuza n'imigambi yabo. Abagorozi bagomba gutera imbere, ntibasubire inyuma. Bagomba kuba abantu biyemeje batajegajega, ntibave ku izima. Ariko kutajegajega ntabwo bigomba kwangirikira mu kugira umwuka wo kutumva ukuri. Ikintu cyitwa ukuri, twebwe ubwacu tugomba kumva yuko ngo ikintu cyonyine dushobora kumva kiduteye impagarara mu mitima yacu n'igihe ukuri kwagambaniwe, kandi twagombye kuba nk'abarinzi ku nkike z'i Siyoni. Rero Imana yifuza ko abayikorera bagira gushikama nk'urutare ahari kuvugwa amabwiriza, ariko kandi bakaba bafite ubugwaneza no kwiyoroshya mu mutima nk'uko Kristo yari ameze. Iki ni cyo dusabwa. Ntabwo dusabwa umwuka wo guhangana, ahubwo mu bugwaneza. Tugomba kuvuga ibintu nk'uko biri, nta guca ku ruhande, tukagira ifuhe ry'uko ukuri gusa kuri gushyirwa hasi, icyubahiro cy'Imana kiri gushyirwa hasi nk'uko twabibonye. Ibyo ngibyo nibyo tugomba kumva bigurumana mu mitima yacu, hanyuma tukabwira abantu yuko kudahuza n'ukuri ari cyo cyaha kigomba kwamagana. Nuko rero bagume muri Kristo, bashobora gukora umurimo yagakoze baramutse bari mu mwanya we. Dusoza mu gitabo cy'umubwiriza igice cya 8 umurongo wa 12 baravuze ngo nubwo umunyabyaha acumura inshuro 100 ariko akaramba, nzi neza rwose yuko abubaha Imana bari imbere yayo ari bo bazamererwa neza, ariko umunyabyaha we ntazamererwa neza, no kuramba ntazaramba, ndetse n'iminsi ye izaba nk'igicucu gihita, kuko atubaha Imana ari imbere yayo. Imana ibaha umugisha. Twavugaga ku ngingo ya soli deo gloria, icyubahiro ni icy'Imana yonyine. Abenshi bari kugerageza cyangwa se bihereye ku munyabugome, ko twabonye ko ari ubutumwa busenya, bugendereye ku gusenya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, ndetse n'uwigise nyir'ubutungane n'abandi bose bamuyobotse. Ubutumwa tugendereye dushoreye n'ubwo guhereza Imana icyubahiro, nicyo n'abagorozi batubanjirije nicyo bari bagambiriye. Ziriya sora zose twabonye nta kindi baharaniraga cyari icyubahiro cy'Imana. Nicyo natwe dusaba, icyubahiro cy'Imana yonyine. Nta muntu n'umwe ugomba guhabwa icyubahiro cy'Imana, nk'uko nayo yidikareka avuga ati icyubahiro cyanjye sinzagiha undi. Reka ibyo ngibyo bigwire mu mitima yacu mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Data mwiza, turagushimye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Icyubahiro ni icyawe, nubwo mu isi ibikorwa bihari byose bigendere ku kwambura icyubahiro cyawe, ariko urufatiro ruracyahagaze rwanditseho ngo Uwiteka azabe, kandi abo ngabo nabereze icyubahiro cyawe mu isi. Turakwinginze kugira ngo uduhe kuba muri abo ngabo, mu izina rya Yesu, amen.